Kristo Yesu akuzwe. Turi ku cyumweru tariki ya 20 ukwezi kwa 9 2020. Tugeze ku cyumweru cya 25 mu byumweru bisanzwe by'umwaka A. Turahimbaza kandi abatagatifu Andrea Kim, Paulo Chongu na bagenzi be b'amaritiri bapfiriye Imana muri Korea, Eustachi, Filipa na Foster. Abijihije umunsi mukuru w'abazina babo bagira umunsi mwiza. Amasomo atagatifu aratwereka ukuntu Imana itandukanye cyane n'umuntu. Imana ni urukundo kandi ikunze nta kiyitangira. Umuntu we akunda guna. Dukeneye guhinduka, dukeneye kwinjira mu ishuri ry'inzira y'ubutagatifu kugira ngo tubone Imana kandi tubone nabandi uko Imana ibabona. Umutima w'umuntu uri kure, ariko ikiza nuko Imana ihora imushakashaka. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, umutwe wa 55, umurongo wa 6 kugeza ku 9. Nimushakashaka uhoraho igihe gishobora kubonwa, nimumwiyambaze akiri bugufi. Umugome nareka inzira ye, n'umugira nabi areka ibitekerezo bye. Nagarukira uhoraho uzamwereka impuhwe ze, ahindukirira Imana ikenutse ku mbabazi. Muvandimwe, koresha neza igihe ufite, ukora ibyiza, hinduka utarindiriye ibihano by'Imana. Aho wagiriye ubugome se byakumariye iki? Uhoraho ahorana impuhwe akenutse ku mbabazi. Kandi koko ibitekerezo byanyu si byo byanjye, wo n'uhoraho bivuga, n'inzira zanyu si zo zanjye. Nk'uko ijuru ryisumbuye cyane ku isi, ni nako inzira zanjye zisumbuye kure izanyu, n'ibitekerezo byanjye bigasumba ibyanyu. Bavandimwe, iyo ndebye urukundo rw'Imana ndibaza ngo koko umuntu ni iki nk'uko Zaburi ibivuga, kugira ngo Imana ihore imutekereza, ihore imushakashaka, ihore imwiyereka, ihore imwinginga. Imana ikakwinginga, umuntu akanga akayisuzugura, kandi Imana ishobora kuvuga rimwe umuntu akazimira. Ariko imbaraga z'Imana ntizikoresha idutsikamira, ntizikoresha nk'uko twebwe tuzikoresha. Twebwe iyo umuntu afite imbaraga, ikintu kizakoreka ko umuntu afite imbaraga, kenshi arakumvisha. Arakumvisha, arakugendesha, akugaragariza uwo ari we. Ariko Imana yo yitisha bugufi kuko ari inyambabazi. Bavandimwe, reka dusabe Imana idukize ubu bugome butuye mu mitima yacu. Abantu bafite ubugome bukabije. Iyo urebye muri iki gihe, hari umuntu uderutse kuganira arambwira ati, mase byibuze yiba umugabo wanjye yankubitaga, ariko arancecekana, arampima ku buryo ngeraho nkifuza niyaba yarankubise inkoni, ariko ntangire gutya. Hari abantu bafite ubugome bica urubozo. Ukica urubozo uwo mukorana, ukica urubozo umuvandimwe wawe, ukica urubozo uwo mwashakanye. Nyamuneka uyu munsi nyagasana akubwira ati, ngwino unshakashake nkiri bugufi. Hari igihe abantu barindira kuzarwara bakajya sehashika cyangwa n'ahandi, cyangwa bakarindira kuzajya muri gereza kugira ngo Imana ibabone. Muvandimwe, washakashatse Imana ugifite ubwigenge, ugifite amaguru ugenda, ugifite amaso ubona, ugifite amatwi yumva. Washakashatse Imana utarakena ngo utinde ahari. Washakashatse Imana ugifite ubuzima, ubasha gukora, ubasha kuyisingiza, ubasha kuyibyinira. Muvandimwe, ibyo ufite ni nyagasani wabiguhaye, aragukeneye kandi agukeneye uyu munsi. Turazirikana kandi Zaburi 144. Na isomo rya kabiri turarisanga mu raporo y'umutatumwandikiye Abanyafilipi, umutwe wa mbere, umurongo wa 20 kugeza kuri 24
n'umurongo wa 27 a. Icyo ntegereje nta mususu sinzakorwa n'isoni, nzahesha Kristi kuzo haba mu bugingo haba mu rupfu. Kuko Paulo akunda Yesu, akunda Imana ubuzima bwe bwose, aho bwanyura bwose, afite icyizere cy'uko ari kumwe n'Imana. Nina impamvu urupfu rutamutera ubwoba, burya tugira ubwoba bw'urupfu kuko dutinya kuzahura n'Imana. Umuntu ukunda Imana yifuza kubana nayo, ibyo kuri isi ntibimukanga. Gusa Paulo ati, niba Imana ishatse ko nkomeza kubaho, mbihisemo kugira ngo mbikuzo ryayo, kugira ngo ngire icyo nyikorera, kandi mbihisemo kubera mwebwe. Paulo ariho, ariko siwe wibereyeho. Bavandimwe, nagira ngo mbasabe, abantu benshi muri iki gihe barikunda. Umuntu arikunda, umuntu arireba, umuntu yiyitaho, umuntu asigaye yivugisha, umuntu ntakikeneye kubana n'abandi. Ariko ibyo byose bituma wihugiraho, ugahindukanya mwigendaho, ukumva ibyiza byose byo muri iyi si byaba ibyawe. Nagira ngo nkubwire ngo nta munezero umuntu yatunga yitwa nyamwigendaho. Ntibishoboka. Nta munezero umuntu yatunga atareba abandi. Ntibishoboka. Nta munezero umuntu yatunga yibagirwa uwo bari kumwe. Paulo rero nubwo yagirijwe ariko akaba nifuza kuba yakwigendera ngo ave mu magorwa y'iyi si, atari ko kuri ngige niyo byari kuba ari byiza, ati nyamara mpisemo kubaho kugira ngo ngire uwo mfasha. Muvandimwe, uwo muri kumwe aranezerewe? Niba atanezerewe ibaza impamvu. Paulo rero ati, nimukore ibikwiranye n'inkuru nziza ya Kristo, bityo nindamukanje nkababona cyangwa se nintanababona, nzumve ko mukomeye, mufite ubumwe kandi ko muhuje umutima, mugafatanyiriza hamwe kurwanira ukwemera mukesha inkuru nziza. Ngiyanye mbifuriza abavandimwe, nimubeho uko bikwiriye inkuru nziza mwagejejweho. Muvandi, ikiza warakimenye, utegereje iki ngo ugikore? Imana idushoboze. Na Ivanjili ya Matayo umutwe wa 20 umurongo wa 1 kugeza ku 16 a. Yesu aracu umugani w'umugani w'abakozi mu murima. Nyir'umurima yahaye akazi, nyir'umurima yazindutse mu cyakare mu museke agira ngo ararike abamukorera, ahura n'aba mbere abasezeranya igihembo cy'idenari rimwe ku munsi, maze abajyana mu murima we. Arongera aragendagenda ajya ku kibuga asanga abandi, nabo arabahamagara ati namwe nimuzi. Isaha ya 6 abona abandi, iya 9 abona abandi, iya 11 abona abandi, bose arabazana bashyira mu murima we. Uyu muntu afite umurima we, uyu murima awugenga uko abishatse. Icyo tubona nuko uyu muntu afite umutima mugari. Hanyuma rero isaha yo guhemba reka izagere, aha buri wese icyo basezeranye. Ariko amaze guhemba intambara irarota. Bavandimwe, mu nzira y'ubutagatifu turacyari kurepe. Ngewe iyo nirebye mbona nyiri kuri, kubera ko urukundo Imana ikunda abantu ruraducanga. Ni gute Imana yakunda umunyabyaha igakunda n'intungane bose ikabakunda kimwe? Ubundi hari abantu twifuza ko Yesu adakunda, hari n'abantu twebwe twarangije kwica mu buzima bwacu, hari n'abantu twumva Yesu yakabije y'abakunzi. Ariko Yesu indoro ye itandukanye n'iyacu. Yesu ahora ashakashaka buri wese ngo amuhe umunezero, kuko urukundo rwe rutera intambwe ya mbere. Ariko impuhwe ze ziratubahangamira kuko twebwe dufite umutima mutoya. Yesu ni umwami w'impuhwe, niko yitwa, kandi ntiyabasha kwihanganira kudakunda buri wese.
Iyi ntambara rero abagaragu bashoza babandi baje mbere ni ntambara idafite impamvu. Muvandimwe mu buzima bwawe birashoboka ko wabushoza intambara, intambara zidafite impamvu. Intambara zishingiye ku mutima wawe urimo ubugome n'ubutindi. Kuki ushoza intambara no mu bitari ibyawe? Umutima ufunze, umutima wihugiyeho, umutima utareba, umutima uhumye, umutima utari mu rukundo, uhora ni intambara. Gushaka kubaho wenyine ugatunga umunezero kandi nyamara burya ibanga ry'umunezero n'ukuwutanga. Ikindi aba bagaragu bakora ni ukwijujuta. Kwijujuta kubera nyir'umurima, nyir'umurima yagize neza ariko abifitiye n'uburenganzira. Ariko iyo umuntu atangiye kwijujuta akarebuzwa iby'abandi bikamuhangayikisha. Hari umuntu uherutse kuduha ubuhamya bw'ukuntu biga mu ishuri. Hari umunyeshuri iyo amaraga kubona amanota yahangayikishwaga no kumenya amanota ya buri munyeshuri wese. Kana kayabonye angahe? Hari n'abandi bantu rero mu buzima umuntu agahangayika, ese kana kata umuntu yatangira gusiza ikibanza mu baturanyi, ese buriya agiye kubaka se etaje, agiye kubaka se inzu imeze gute, ese ko yaguze imodoka buriya yayikuye hehe, yayiguze angahe? Ugasanga umunanga ahangayikiye ibibazo ni ukuri bimubuza amahoro. Buriya hari amahoro wibuza nta mpamvu. Ukajya no gutegeka mu bitari ibyawe, ukajya ukiri gushaka amakuru. Hari abantu bigize abanyamakuru kubera iki? Kubera ko bafite umutima mubi, bashaka kumenya amakuru yose. Kandi impamvu bashaka kuyamenya ntabwo ari ukugira ngo bamererwe neza, ahubwo ni ukugira ngo babone impamvu yo kwanga abandi. Indoro rero yuzuye umubare, indoro yuzuye kwireba, kurebuzwa, kwijujuta. Ibyo byose bavandimwe biraducumuza. Nezezwa n'ibyawe, nezezwa n'iby'Imana yaguhaye, biraguhagije. Kuko uramutse utanezerewe mu by'Imana yaguhaye n'uwakongereraho ibindi ntushobora kunezerwa. Nyir'umuzabibu rero aramubwira ati, se ibyo bibatwaye iki ko ragize neza mu byanjye? Burya ubutabera ntabwo ari uguha abantu ibingana, ahubwo ni uguha abantu buri wese icyo akwiriye. Iyo uri umubyeyi buri mwana wese umenya icyo akwiriye. Rero n'Imana ni uko ikora, buri muntu wese mu mwanya arimo imuha icyo akwiriye. Ntukifuze iby'abandi rero ngo ube wanabagirira nabi, kubera ko iby'Imana yaguhaye nibyo byawe. Yezu yongeraho rero atabanyuma ati, nuko abanyuma baza baba mbere n'aba mbere bakaba abanyuma. Bavandimwe, hari umwitozo w'ijuru Imana idusaba gukora, ni umwitozo wo guca bugufi. Ntawakunda Imana atamanutse iyi misozi yose iri mu mitima yacu. Kwijujuta, kureba abandi, guhora twarigize nk'abacamanza, guhora twarigize abantu bacunga buri munsi, ugahora uhangayitse. Kandi mu by'ukuri ntago wagombye guhangayika. Ufite icyo kurya ariko ukeneye kureba iby'abandi bariye. Ufite akazi ariko ukeneye kumenya abandi amafaranga bahembwa. Ufite icyo wambara ariko uhuye n'umuntu mu muhanda uturiya waraberwa nge simberwa. Muvandimwe, tuza Imana yaguhaye byose, ahubwo jya ugira igihe cyo kuyishimira. Wasize imyenda mu kabati kawe ariko ubonye umuntu yiyambariye ibintu, ega burya ashobora no kuba atambaye ibihenze kurusha wowe, ariko kubera umutima wawe mubi urahangayitse. Rero Imana ihindura ubuzima bwacu, tumenye ko icy'ingenzi ni ukunyurwa, ni ukumenya ko Imana muri kamere yayo harimo urukundo, kandi nuteze kuyambura gukunda. Ahubwo tuyisabe itwigishe urwo rukundo rwuzuye impuhwe, rwuzuye imbabazi. Uyu munsi ubwo benshi mu bakristu bari bubashe kujya guhura bagasenga, dusabe urwo rukundo maze dusohokane
indindoro y'impuhwe uwo duhura wese abone ko dusano watubyaye. Imana iguha umugisha wayo, iguha imbaraga zayo, igukomeze, ikwiyereke, urakabaho. Jesus.
kuwa.